Uretse kuba iyi nzu ari nziza yuzuye kano kanya, ni inzu nshyashya bamaze kuyikorera finissage buno vuba cyane, iri n'ahantu heza. Iyi nzu tuzanye iri imbuga ngari, hafi neza na petite barrière, ni metero nkeya uvuye ku muhanda wa kaburimbo, ikora ku muhanda wo mu Ivene. Ni inzu nziza cyane iri mu kibanza gifite ubuso bugera kuri 571. Ni inzu nziza cyane ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu mu nzu, salon na salle à manger ndetse n'igikoni cyiza kiri moderne. Nawe uri kubyirebera, ni inzu ikomeye ifite amarangi meza. Ndebera kino gisenge, ifite igisenge cyiza cyane, igisenge gikomeye. Umuntu wubatse iyi nzu yarayitondeye ku buryo budasanzwe. Kwinjira, muri kubona ko hano dufite imiryango myiza cyane, imiryango ikomeye. Plafond, nawe ndebera plafond nziza cyane, plafond ya gypsum, amatara yose nakubwira. Design, umuntu wadizayininze hano hantu yarahitondeye ku buryo budasanzwe. Kuri runo ruhande tugenda gake gakeya, hano hariho ibyumba bitatu, douche na toilette ebyiri. Noneho kuri ruriya ruhande rundi naho hariho icyumba kimwe. Twabwiye ko inzu yose igizwe n'ibyumba bigera kuri bine. Iki ni kimwe mu byumba bigize iyi nzu. Noneho hano dufite douche nziza cyane, douche nk'iyi ngiyi yisanzuye, ifite amakaro meza, amakaro nk'aya ngaya, amakaro atanyerera, atari yayandi uzaba uri gukaraba ugasanga uraguye. Nta wundi, nk'uko nari ndi kubibabwira, iyi miryango ni imiryango iba ikomeye. Abantu muzi ubwubatsi cyangwa se aba enjeniyeri, namwe murabizi ko imiryango ya Muvura ni imiryango iba ikomeye, nta yindi miryango irenze iyi ngiyi. Noneho ndebera kino gikoni, igikoni kigari nk'iki ngiki, igikoni gifite utubati twiza cyane nk'utu ngutu, utubati dukomeye. Hano hantu ushobora kuhashyira firigo. Uri kubona ko ni igikoni cyiza kandi cyisanzuye. Uri kubona ko hano dufite umwanya mugari cyane. Ahangaha ni inzu y'umukozi, igikoni cyo hanze na douche na toilette byo hanze. Ikindi kandi, muri kubona ko hano dufite umwanya w'ikigega. Hano nawe ushobora kuba wahashyira n'andi mazu y'ama annexe uramutse ubishaka. Muri kubona ko ni ahantu hagari, igipangu gifite ubuso bugera kuri 571. Gisenyi Commissioner, GC, yeah. Ye ko iyi nzu iri muri neighborhood nziza cyane. Ndebera amazu arimo hano hantu. Mbuga ngari, ni ahantu heza cyane. Hano hepfo ni hahandi wabwiye hahoze gare, imetero nkeya uvuye ku muhanda wa kaburimbo. GC Gisenyi Commissioner, trusted service, quality forever. Igisenge ntakibabwiye pe, nababwiye ko iyi nzu ari inzu ikomeye, inzu nziza cyane guhera hasi kugera hejuru. Igitangaje cya hano hantu ni ku mafaranga meza cyane. Ibaze kuri miliyoni 130 gusa kugira ngo uzabone inzu nziza muri iyi Gisenyi, biragoye. Twandikiye kuri izo nimero uzane ayo mafaranga turi kubabwira, miliyoni 130. Ikindi kandi ukore subscribe kugira ngo tujye kugezaho ibintu byiza cyane. Turi Gisenyi Komisiyoneri ba GC. Let's build a better tomorrow with GC today. Oh.